nashatse nimero y'umukinnyi Shafi uraho ibyanwa Shafi uraho ibyanwa byinshi cyane Shafi ndamureba cyane yego ndavuga ati mfite impano ewana turaganira ariko na n'ubu ngubu we yarankatiye. Hey guys, mumeze mutese nta mungu wanyu dela nk'ibisanzwe right now mwayo maze iminsi mwarambuze n'iki ariko mbamari mwayo murabibona mwara akazi kenshi n'iki gusa ubu ndahari filime yanyu Isobe iraje vuba turi muri shooting yayo n'iki mukandaje mbereke abakinyi bazayikinamo gusa nyine man bateye amatsiko kabisa ni nziza byahatari muyitege naratinda n'iki nabasezeranyije yuko umukinyi wese uzajya ugaragara muri filime yacu mushyashya mudasanzwe muzi mugiye kureba nzajya mubazanira kuri kamera mukamureba kakanya arahari katumuzane tumubaza amakuru n'iki mumenye wa guys murabizi ntago njya mbatinzira n'iki mwajyamabona igisore cy'inkorokoro bro bimeze bite ni fresh kabisa uyu muntu wacu ko mbona yenda kurya mikoro bimeze bite my G ni neza nari kabisa ibintu na amahoro okay wakwibwira abafana bacu ba Dela TV show no bwa mbere yumvishe Dela TV show ntabwo ari ubwa mbere yes sanzwe nyizi ndayikurikira cyane okay uri muntu ki ndakeka benshi ari ubwa mbere bagiye kukubona kuri channel yacu bakwita ni ubwa mbere ngiye kugaragara amazina banzi ku izina rya Hiro bakwita okay hano dushaka nyine bakwita witwa byose bitubwire nta kibazo biremewe byose biremewe amazina ni Regis Muvandimwe ko numva ngo abantu ba Regis ngo babike inzika nawe nikomeje oya ahubwo abantu ba Regis ni abantu baba bari hejuru cyane bindaye oya numvishe abantu bitwa ba Regis akenshi abari indaya cyangwa bameze nka ba Jihad oya wapi baratubeshyira abantu ngo na Jihad yitwa Regis oya ahubwo numvise bamwita Bosco okay Regis none se waje turuka hehe ubundi je nturutse ahantu bita Ibutare hehe Ibutare Ibutare ntago mazi nta byinshi mazi ariko biragoye gusa bageze Kigali ryari nakatishije ya mu gitondo nahageze nka saa yine tubonana hafi saa 7 turi saa 7 nibwo tubonanye ntugukunda ibi bintu cyangwa se niyo mpamvu man aboro ni kure byataye aya buriya nta nubwo ari nakure cyane kuko ni hano hirya ni abaturanyi na Kigali yes n'uturere tubiri urenga ukabura hageze okay ubu ngubu hari filime turi gukoraho bita Isobe series turimo iri gutegurwa muri make soon baraje bayibone uri umwe mu bakinyi bifuje kuba bayigaragaramo ese ni impano yawe nibyo usanzwe ukora cyangwa ni ibintu wakuze wiyumvamo nibwo ushaka kubigaragaza kaka ubu ngubu bimeze bite ibintu byo gukina movie navuga ko ni nk'Imana wabirazwe na basogokuruza ni ibintu by'Imana ariko ntabwo bigeze kubigerageza ari nka gatatu yego bro wari ukitubwira ngo byaje gute byaje ari nk'Imana yes bitangirira ku ishuri ndarangiza ngeze hanze ntangira kubijyamo nkabikora rimwe na rimwe ubundi nkongera nkasa
ntugiye mu kandi kazi ariko n'ubundi bikaza muri make ntago wabihaye umwanya ariko impano yarakomeje iragukurikirana. Impano yarakomeje irankurikirana Yego. aho n'abandi nkumva ni ibintu byanjye kabisa. Muri no rero hano hanze muri tukunda kugira ikibazo like cyo gushaka nko kuba aho wagaragariza impano yawe bikagorana kubona gukora platform yawe ukavuga ati nanjye gukora ibintu byanjye biragorana. Ese wowe ntabwo wigeze ugira n'izo ngorane uvuga ati se ko mfite impano nzazigaragaza gute iki ngo abanyarwanda bakubazibone? Ntago ndabizi ibi ni ibintu bikunda kugorana cyane. Ese ntago byakugoye cyangwa ni nyine urumva ngicyawe naho kijya ni ibintu byaje nyine kumva byagenze bite? Urumva byarakugoye byarangoye cyane. Ndabyibuka ngeze hanze natangiye gushaka ama connection n'abantu babikora. Ndavuga ati wenda bari abantu shobora utuma impano yanjye izamuka. Ni nka bande wanyuzeho nkanjye twahuye ejo bundi twaraganiriye numva nyine uri umuntu ubikunda ushaka kubikora. Sinzi niba ari njye twaduhuye bwa mbere I don't know, gusa nyine wabyaraho ninjye twaduhuye bwa mbere cyangwa n'abandi mwahuye muragerageza murakora biranga iki wabwira abakunzi bacu ba Dilla TV show? Nkuko nabikubwiye ntabwo ari wowe wa mbere twari duhuye. N'ubundi nahuye nabo kubera ko akundi gushaka connection n'abo bantu kugira ngo ya mpano yanjye izamuke. Yego. Ndashatse ba bantu nyine babikora kandi ba bantu ushobora kwinjiriraho ukaba wazamuka. Bagufashije iki? Niye ntambwe nyine tunyuriremo mu nzira wanyuzemo? Ntabwo uvuze ati naramwandikiye ku Instagram sinzi ngo mwahuriye sinzi ngo washatse nimero yiwe ninde mu mentioning hano tumumenye ni bande mwahuye muri make? Nashatse nimero ye. Yande? Nashatse nimero y'umukinnyi Shafi urawibyanwa? Shafi urawibyanwa byinshi cyane. Shafi ndamureba cyane. Yego. Ndavuga ati mfite impano ewana turaganira ariko na n'ubu ngubu we yarankatiye. Abandi ubundi kuntu bigenda hari amafaranga basabwa kugira umuntu ajye muri timu. Hari abayatanga bakayarya nibanakore, hari n'abayatanga ugasanga uheze muri koro ya ndaje muri make tubwira inkuru yawe. Ntabwo uri kubitubwira ngo abantu banabyumve, ndetse n'ufite inzozi zo kuba yakina filime cyangwa yagaragara muri filime amenya ati nk'ubu nibwo akubonye aribaza ati se bahuye bate ibiki n'ibiki. Nyine duhereza inkuru biba bigoye kuko wenda nkanjye naguha urugero. Nkanjye nakuze ari ibintu mbona numva ari ibintu nshaka gukora ariko nkavase nzatuburira hehe. Ariko nagiye nshaka amanimero yabo sometimes nkanabandikira ku mashusho platforms bakoresha bakansubiza rimwe ntibansubize bandiye amafaranga atagira ingano. Sibyo mpitamo kuvuga ati nanjye reka nkora ibintu byanjye masoringe ndeye ko nagera kure ibintu nk'ibyo. So muwe muri make twarahuye tumaze igihe kitari kirekire tuziranye, ndakeka ari nk'amezi 4 cyangwa 5. Nyine uburyo twahuyemo bibwiye n'abanyarwanda cyo byohuye n'abandi niba mwarakoze izindi projet ufite twe tutarabona. Nk'akanya ndagufata nkaho uri mushyashya kuri twe kuko nibwo tugiye kugaragara kuri platform zacu. Abantu nibwo bwa mbere bagiye kukureba. Ese nyine duhereza inkuru iryoheye amatwi n'umuntu byumuvuga ati bino bintu ntago byoroshye nanagerageza kubizamo abiha agaciro bro. Ngiye tuba dushaka ibintu biba ari ibintu bibiri bitandukanye. Yego. Ari ukuba ufite impano hari no kuba ushaka icyo kintu. Ni ibintu bibiri. Hari igihe uba ufite impano ariko ya mpano n'ubundi ntushake kuyigaragaza kuko iyo ufite impano bigusaba n'igiciro. Ntago rero biba ari ibintu byoroshye. Uba ufite iyo mpano kongeraho n'icyo kintu ukagishyiramo ubushake. Iyo ugishyizemo ubushake ukigeraho. Ariko iyo nta bushake n'ubundi birangira ari mu magambo karangira ari ibitekerezo.
Okay, ubwo rero nawe washyizemo ubushake, twarahuye twaramenyanye, reka tureke ibintu ugiye gukora, cyangwa reka abanyarwanda nibo bazajajinga, njye ntabwo nakujajinga, ariko uruhande rwawe narakubonye, mbona urashoboye, mbona uranandenze, nibyo dushaka kureba. Bazajajinga bareba bavuga ati uyu muntu arabizi, cyangwa nababeshye cyangwa nabafurapye. Akunda gukoresha ngo wadufurapye. Umuntu ufurapa bari ukubeshya, ubwo wayibungiza umufuraperi. So rero reka turebe icyo ushoboye, abanyarwanda bazabibona, abafana bacu bazabibona. Guys, mbibutsa ko ku muntu wese wifuza kutuvugisha, yakunze ibintu byacu, ashaka kuduha ibitekerezo cyangwa inyunganiza, ashaka kubyatara icyo mwakosora, ibyo mwakuramo, yatuvugisha kuri 0790503787. Izo nimero zanjye wamvugisha, tukaganira, tukareba ibyo ari byo. Njye cyo nabijeje, umuntu wese ufite impano wumva ko ashaka gukina filime nyarwanda, guys, naho ndagira hakazi, ariko nizera ko iyo abantu bafatanije bagera kure. Wamvugisha, ibyo nshoboye gukora nkabikora, ibyo nashoboye nkabyihorera. Gusa icyo nzi cyo ni uko ibyo nshoboye byose, cyangwa icyo mfite ubushobozi bwo gukora, nzagikora ku bwawe. Uzamvugishe turebe wagwanye. Guys bro, none se nabivuze ngo guys warushatse kuba nka nari motoye ndaki, nje kuba nka mugabo batubujije kuvugaho. Gusa ni iki wakwizeza abantu bashaka urumva uri mushyashya uraje, ese ni iki bakwizera, ni iki bagutezeho, nihe migabo n'imigambi? Subwo niko bakoresha ku mutagiye ku muperezida. Okay, imigabo n'imigambi nze ni nyine ni cyo kintu duhishiye. Nanjye ubwanjye ni bikinye duhishiye nk'abakunzi ba Dela TV show. Nk'abakozi ba Dela TV show, ikintu nabizeza, ibadukurikire. Yes. Twebwe ahubwo bazajye baduha komateri, twebwe tuzabaha ibyacu. Yego. Nabo bajajing. Oya, ariko banyoteshe. Banyoteshe babwira ati njyewe haya tugiye bitwa Heroes, niryo zina ngiye nkuza, ariko numushuvuza Alexi, haya ni Felix, ni Regis. Ngiye nkuzi kuri Heroes. Niba ari zina ry'imihanda ntabyo nzi, ariko ngiye niryo zina nkuziho. Nyine banyoteshe. Okay, like kanze nkubwire, ni nk'akahe kantu nyine wabasha nko kwakitinga nyine koroshye, wiyumvamo wenda ukavuga ati nyine nko so muri umwakiteri, aka kanya akitinga kuri kamera, nabo bavuga ko biri kose nabazaniye ikintu kizima, ntago nabafeze nkuko nabivuze. Wowe ni nk'iki kintu washobora kwakitinga kano kanya byoroshye kabisa? Aka kanya ikintu nabasha kwakitinga, ntabwo ndi ukubwira atagitinga gutya kuko naba nkugoye, ariko nk'umuntu uvuze ko ufite impano, komveka abakunzi bacu, abafana bacu bakuvuga ati ko biri kose watuzaniye ibintu bizima kabisa, uyu muntu ntago azadutengwa n'akasamutwe nkuko biri gukoreshwa cyane muri no minsi. Akasamutwe ni iki wabasha nko kwakitinga kano kaya kuvuga ati yazanye umwakiteri mwiza? Nje acting yanjye ni ku gisirikare. Ndabizi neza ko ino filime yitwa Isobe, kambacire ku mayange, nta gisirikare kirimo, ni ibintu nyine bi romance ukuntu. So rero nose niba uri umusirikari, ni gute uzakitinga uri gukundana n'umuntu kandi uri umusirikare? Ariya rero buriya abasirikare ni abantu baba bari romantique byataye. Okay, no niba satubwiye kazi ko azi kwakitinga nk'umusirikari, dutera nk'umukobwa wenda, ntago ndi umukobwa, ariko reba hara muri kamera, uduterere wenda like n'imitomo 5 ya gisirikare. Bavati cyangwa bavuga ati ndagukunda nkuko nkunda mashini gani, mukunda nka bavuga revolver, bavuga iki? Tubwire mu magambo make. N'imitoma nk'ingahe nyine yakasa mutwe nkuko bikunze gukoreshwa kabisa ya gisirikare. Ndabona bino bize kugorana.
tera umukunzi wawe imitoma kuri kamera ya gisirikare. ase ndamutera imitoma wikwegezaho ni suppose ko ngiye kuyimutera. bro twatukivuga hajya ufite girlfriend? Ndamufite. uramufite bwamumeshoninge kuri kamera no navuga ati mfite umugabo wanjye ni umugabo wanjye ni proud yanjye. Shira yitwa nde? Yitwa Aisha. Inde? Aisha. Aisha. Aisha nzi kwa kila manisi. Aho ya tarori ya Aisha nundi Aisha. Aisha. Wahera. Wahe. Aisha we. Okay. Nyine Aisha we. Atuye he? Tuye hano muri Kigali. Hey. Atuye muri Kigali hano i Kanombe. Uwo musheri kasekeje. Bayabura umugore wagezaho gari kuvuga. Aisha we urazahaye. Ewe. Atuye i Kanombe. Yego. Aisha. Ewe we. Nakasa mutwe. Ibyo tubyihorere. Guys, dusoza niki urabizi akenshi n'amagambo menshi tuba dufite abari ibikorwa twicomokera. Ngiye cyo nashakaga cya mbere yari kubereka umusore wanyu guhera kuri episode ya mbere kugeza kuri episode ya nyuma mwisobe azaba yirimo ari romantique cyane, nubwo yabwiye ngo ngazi guteranga imitoma ngo ya gisirikari ngo ibiki. Aho guys, ngiye ubwaye naramurebye, murabizi ntabwo nabazanira ibintu bibi, ni ikintu nzi kandi n'uwunzazanira ibintu bibi nazazana ibye nabidanje, urumva. Gusa icyo nababwira cyo nta bintu bibi nabazanira. Ni umusore muramubona arakunditse, ni bogari mo gake uze kurukundeba ako kantu ntabwo ari se. Okay, ni bogari azaza ari romantique cyane. Bro, dusezera niki wababwira, niki bagomba kukwitegaho ducomoka mwana. Turi muri shooting yayo iraje vuba. Ayisoya mu kwa 10 nimutabona episode ya mbere nimuzongere kugira ibindi bintu byanjye mureba. Icyo ni ikintu mbabwiye cyo ndabibasezeranije, mu kwa 10 nimutabona episode ya mbere yisobe ikoze neza, uri ku rundi rwego rutandukanye n'ibyo nsanzwe mba. Kamera nziza, location nziza, abasore beza, abakobwa beza, harimo amafaranga, tuzatega n'indege, tuzajya Dubai tugaruke. Zarimo n'indege, dutoye i Kanombe. Kotapini yatwemereye indege, urumva. Icyo nababwira cyo umva hazaba haye. Bro, tunasezera nje mvuye muri kamera, baraburi babwira ikintu bagutezeho n'iki unabasezerere, turi kumwe. Barasigu barabura ndaje. Ewana. Abantu ikintu nabizeza ni kimwe cyonyine, nuko baduteze ibintu byinshi. Tugiye kubahereza ibintu, ibyo batabonye tuzabibaha, kandi bitegure movie nziza cyane kuko iri ku rwego mpuzamahanga.